Inshuti zanjye, mumeze muti? Mumeze neza? Nizere ko rero muri amahoro. Kuba tukihumeka, kuba tukiri bazima ni ikintu cya mbere cyerekana agaciro Uwiteka akiduhaye kubwo icyizere yaturemanye kugira ngo tubeho. Ahubwo ni ugusobanukirwa ngo why right now ngihumeka. Ugomba kumakinga sure neza ko mu bikorwa byawe, uko umunsi wawe ubutwara, ubuzima bwawe, uko bwije uko bukeye, ukora ikinezeza Imana. Fight no gufightinga muri byinshi, ibikurwanya ntibizabura, abakurwanya ntibazabura, gusa ugomba kwibuka neza ko uri umutsinzi muri byo, ugomba kunesha kandi cyane. Rero waba utureba utameze neza, urwaye, urwaje, uri muri situation y'ubuzima itakoroheye, ndagira ngo nkwibutse ngo urakunzwe, ukunzwe na Data, ukunzwe n'Umuremyi wawe muri byose. Mureke icyubahiro kibe ibihe n'ibihe. Uko rero niko tugira gute, twinjira dusuhuzanya, duhoberana, tuganira neza, kandi nizere ko ubu akamwenyu kaje ku bantu bashasha. Ni ukuri tubahaye ikaze, mwisange aha niho hari utegereje ko buri ni urukundo, ni amahoro, kuganira, guhugurana, kuzamura icyubahiro cy'Uwiteka Imana Data Muremyi muri byose. Abayisilamu, amahoro y'Imana; abakristu, Kristu Umwami wacu nahabwe icyubahiro n'Imana Data wa twese wamuduhaye. Amen. Mwese rero mwisange muri byose. Umuntu utarakanda subscribe, I beg, udukunde uyikande. Utegetswe kudukunda kuko natwe turagukunda, sibyo? Urukundo rw'Imana ni kimwe mu bintu twe twese twisangamo kandi tukabimerita bikaturyohara. Imana y'amahoro rero ibane namwe muri byose. Uyu munsi rero nifuza ko tuganira, ukanyibutsa nkakwibutsa. Inshuti yanjye, uzi ipfundo ry'ibyishimo ku buzima bwawe? Uzi icy'ingenzi kugira ngo unezerwe? Ni uko wikunda, ni uko ugira ngo wikunda. Hari benshi bahura n'ibibazo bitandukanye, ukaba waravukanye ubumuga bw'ingingo, yego, ukaba waravutse bitewe n'abakugaragiye, uko uvutse bikaba ikibazo, waba uri mugufi, waba uri muremure, waba unanutse, waba ubyibushye, bitewe n'aho uri, bigatuma hari ibikomere runaka bigenda bikuzira. Ndagira ngo nkubwire ngo bitagakwiye. Ibyo ni kimwe mu bintu byambura abantu ibyishimo, bagahora bafite mu maso hagize gute, hababaye, higunze, wumva ko hari aho batakora, wumva ko hari aho bahejwe. Ndagira ngo mbasabe imbabazi, I beg, nimuza kumva amajwi y'ababebe, amajwi y'abana bakina, nuko ni iby'ababyeyi, nuko tuze kugira gute, tuze kubikora mu mahoro, mwihangane. So rero inshuti yanjye, niba waragize ibibazo mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ukavuka mu buryo wowe wumva ko buri faible kuri wowe, ndagira ngo nkubwire ngo ako ni kamwe mu ibanga rikwibira ibyishimo. Wikangwa n'uko umeze. Ndagira ngo twese hamwe dufatanye gushimira Data uko yaturemye. Ahubwo uko yakuremye yarabigufitiyeho icyizere, kuko yari azi ko icyo kintu ushobora kurwana nacyo kandi atari umutwaro uremereye, ahubwo ari igisubizo kuri wowe bitewe n'uko wabyitwayemo. Ndagira ngo mu buzima bwawe bwose uzajya ucamo ikintu runaka abandi bakubwira, hari abantu hano hanze bazi kuvuga akantu kabi ku muntu bakakakwibutsa, urakazi, urakagendana, uzi ko atari nyine utakamerita. Ntabwo twavuga ngo si keza, kuko Data yabiduhaye azi ko bidukwiriye, Imana yari ibizi ko bidukwiriye, ariko hakaba na ba bantu nyine bahora bakwibutsa: ese uribuka ko umeze uku? Uribuka ko uteye uku? Uribuka ko ureshya uku? Uribuka ko uri igikara cyangwa uri inzobe? Ese uribuka ko uyu mwenda utakujyamo kubera? Ariko ndagira ngo nkwibutse ngo nta mwiza wabuze intege, niko iwacu i Rwanda bajya bavuga, sibyo? Ariko ndagira ngo nkwibutse neza ko Data wa twese, Imana Data yaguhaye cya kintu ikakikuremana. Ni ukuri ndagira ngo guhera uyu munsi uyibutse ko ikuzi, igutekereza, we kuyereka ko hari ikitari ikwiye kuguha, kuko yari izi neza ko ugikwiriye. Ahubwo iga gukunda cya kintu, ukimerite. Umva, niba uri ikibaju bimerite, ambara ibyenda byiza, inshuti yanjye, bikubereye, hahandi na ba bandi babona ububaju bwawe bakagusereza, bavuga ati: "Ese hawu nabigenza kuriya?" Niba uzi yuko uri muremure cyangwa uri mugufi, ukumva biri too much, birakubanga, bimerite, iga kwikunda. Niba uzi neza ko ari urugero udafite, Data arabizi, ntabwo bigukwiriye. Bimerite, sibyo? Bimerite muri byose, wikunde, yibutse ko uri uwe, kuko nta wundi muntu wo hanze waza kugukunda wowe utikunze. Niba hari umuntu umurimo ukora akavuga uyu murimo ntabwo ukubereye, urawukunda, ni itara yawe, kandi uzi neza ko ari ibihesha Imana icyubahiro. Nta byo kwisuzuguza, nta byo kwiyandarika, nta byo gushyira ubwambure bwawe musozi, ntaki ukunda uwukorane umwete, ngo umurimo wese werekejeho umutima uwukorane n'umwete n'urukundo, wigira ibiguca intege. Hari umubyeyi umwe nigeze kumva aca umugani ngo ibikeri ngo byaragiye, ngo bimwe bikajya byumva amagambo, bimwe bigasigara inzira, ngo ariko ngo hari igikeri cyagiye ngo kitumva, ngo kizamuka wa musozi kihagera mbere y'abandi. Ni ukuri cyarokowe no kutumva. Noneho ngo abanyamakuru bakajya babaza, bakavuga ngo wagezeyo gute, ngo byagenze gute? Kumbi ntabwo cyumvaga aho kiri kugera. Iga kwikunda, wige kwitonesha, wige kumva ko uri uw'agaciro. Ni ukuri, guhera uyu munsi, ibintu byagukererezaga, ibintu warebaga ku mpande ukumva nawe watambuka, uko waremwe ukumva hari aho bigutesha agaciro, ibyishimo byawe buriya by'ingenzi biri mu kwikunda. Aka kanya irebe, wikunde, reba hari ubwiza bwawe utazi ukeneye aka kanya guha agaciro, ukitegereza. Niba ngombwa ujye no muri miroir, wirebe, wibwire ko uri mwiza, Uwiteka yagukunze. Kuza kuri iyi si hari impamvu waje kandi by'agaciro ku Mana, bitari ibigukerereza ahubwo ari ibigusunikira imbere, bitari ibikuriza ahubwo ari ibigusetsa. Iga kwikomeza, iga kumva ko uri umutsinzi, iga kumva ko cya kindi atari cyo cyakubuza umugisha wawe, ahubwo aricyo gishobora no kukwinjiza mu mugisha wawe. Iga gukomeza ahubwo ba bandi bakiri muri iyo side. Guhera uyu munsi nizere ko ushinguye ikirenge, nta muntu w'umunyembaraga nkawe uretse Data wa twese. Si umuntu, n'Imana Data twese niyo ibirengera, sibyo? Umva ko nta muntu w'umunishi nkawe, nta muntu w'umusinzi nkawe uriho. Nta umva, wa mukobwa we, uri agatangaza imbere y'Imana. Wa mumama we, uri indashyikirwa. Wa mubyeyi we, wa mupapa we, umva, uri uw'agaciro, urakunditse. Umusore, mwana muto, muri ingenzi. Kuba uriho ntabwo byagwiririye. Hari ijuru ryaratekereje, riravuga ati: Uyu muntu reka avukire kwa runaka na runaka, hari icy'ingenzi agiye gukora." Hari abazishima ku bwe, hari abazanezerwa, hari abazagira umumaro, hari abazamugirira umumaro, hari abazatetesha bakamutetesha. Rero ukubabara kwawe, hari abantu utari gutuma bishima kubera umubabaro wawe. Hawu, garuka, garuka, ongera unezerwe, uri uw'agaciro. Babandi bakubwiye ngo urareba ngo hariya bazakurwanya, nibyo, bazakurwanya. Kirisito baramurwanyije, sibyo? Bavuze ibintu byinshi cyane ku Mana, batuye byinshi, bamubwiye uburyo ari umwami w'abademoni, ari umwami w'abami, ngo niyo mpamvu yirukana abademoni bakagenda. Kandi ari umva yoherejwe ari umwana w'Imana wo kuducungura. Wowe mwana w'umuntu, urinde utazarwara. Icy'ingenzi kirarwawe, icy'ingenzi kigirwa jealous. Inshuti yanjye, mubyeyi, waba warabyaye umwana ufite ikibazo runaka, uwo mwana ni uw'agaciro, umugenera aho akwiye kuba. Niba udafite ubushobozi, Uwiteka buguhe. Niba ari ikigo kirimo abana bafite ubwo bumuga, ubashijwe kumujyanayo, yisange mu bandi, nawe tara yizamuke, sibyo? Humura, be strong. Ntabwo ari ikivume cyangwa icyasha, oya, kuko hari n'abababuze. Ariko namwe ndagira ngo mbibutse neza, igihe cyanyu kuba ugihumeka. Ejo waheka wa mugani w'aba baririmbyi bacu, izuba rya mu gitondo waribona ryakurasira. Nakwiheba, ndagira ngo mbwire abakunzi banjye, abantu dukundana, ntimwihebe, ibyishimo bibarange, kunezerwa kubane namwe, amahoro n'umutekano muri byose, kuko Data arabakunda. Data yishimira kubona akamwenyu kanyu gasiba, sibyo? So rero dukomere mu Mana muri byose, turusheho guhuza umugambi umwe, dushyigikirane. Ndabashimiye rero. Ikindi gikurikira, muntu twabaye, nibigukundira ugira icyo utubwira mu bya comment, wowe urabyumva ute? Kandi ikindi, nubona binakunyuze usharinge. Nshaka kuvuga ati ndumva nyuzwe, basi sharinge, uharanire ko iyi video uzongera kuyireba yazamutse, sibyo? Nanjye nabemereye ko ntagutinda, dufite byinshi byo kuvugana, dufite kongera gusubizanyamo imbaraga, dufite kuvugana byinshi byo gusetsa. Mbafitiye story nyinshi, mbafitiye inama nyinshi, namwe nzi ko mufitiye byinshi. Hano ujya wumva hari ikintu twaganiraho cyangwa hari ikintu watumenyesha, ni ukuri umva ahangaha ni ukwisanga, ni ukwisanzura, tugomba kuguha umwanya. Ikigeretse kuri ibyo, tugomba no kumva ibyo tubwiye, za nama tukazikurikiza, sibyo? Imana y'amahoro ibane namwe. Ndabifuriza kuronka imigisha, gutekana, mwige kwikunda bushyashya, mwige kwisobanukirwa. Ikirenze kuri ibyo, muhirwe muri byose. Umwami Imana abahire. Bye bye, turabakoze cyane. Mwibuke subscribe. Thank you.